bahikaze bakunzi ba kuko Claire mbabazi munsi giye guteka ifi ariko ifi mu bunyobwa ni ifi ya terapia murabizi ifi zigira amoko menshi atandukanye ubundi usanga abantu benshi bamenyere kurya ifi bakayiteka bisanzwe bayitetse mu mavuta bakayirya none babanje kuyiteka mu isosi y'inyanya gusa uyu munsi turateka isosi y'ifi irimo ubunyobwa ariko nanone irimo intoryi nshuti yanjye ibintu biraryoha Ibintu biraryoha uzabigerageza ushobora kubirisha ubugari ushobora kubirisha umuceri ushobora kubirisha kawunga ikintu ndi bukoreshe umunsi ngiye guteka iplay y'umuntu umwe ndakoresha ifi imwe dukoreshe intoryi eshatu inyanya ebyiri kibmagi imwe igitunguru kimwe kinini murabizi nkunda ibitunguru byinshi murabivuga ibitunguru byinshi byo kurya dushyiremo na tungurusumu ubundi isosi irabirangiye rwose kuyiteka ishobora guhira iminota icumi kubera ko ngiyewe Na nkunda kurya ifi nayikawushije mu mavuta. Kubera ko ibi ni indyo wa muntu ushaka gutakaza ibiro yafata wa muntu ushaka kurya ibyo kurya bitarimo amavuta menshi. Kuko byonyine ubunyobwa burimo amavuta yifashe ifi rero ukajya kuyikaranga mu mavuta bya bintu twita kuyifiritiza usanga yego za ntungamirizo zikirimo ariko hari n'ibindi babyongeramo amavuta ibinure biba byabayemo byinshi. Reka tutangire rero video yacu. Turashyiramo na sauce tomate cyangwa se tomato paste iyo ari yo yose biterwa n'icyo ukunda nayo turaza gushyiramo gake ikimwe cya kabiri kubera ko dufite ifi imwe tujya guteka intoryi ndazikatamo kabiri kuko ndashaka kabiri nongere nka tirindi rimwe gutya washaka wazihata nta kibazo ko ngewe ntabwo rwose bijya bimvuna intungamubiri mba ndi kuzita kenshi ngiye ni ibintu bagize hasi ako bayo dakunda ibikiragishwa kintu ryita gikunda nta kibazo rwose bazihata shira amavuta bakimara bizi neza kintu ryize irya amavuta menshi simubize ya kandi turazikaranga duse nk'abazumuta tuzarure mujya amavuta ari gushya reka dusye inyanya mujya mubibona kenshi mwarambwiye se inyanya bigenza gute ko mitanze shiramo zira amazi ngiye ku inyanya zange ndazisya ndasikata ari rutoya narangiza ngahita nzishira muri blender nkazisya udafite blender hari naka kantu barapisha nabwo wagakoresha ukarapa biraba byiza ko ubushizemo n'ibishishwa byose kandi byivanze niyo mpamvu rero iteka ryose biranihuta ikindi ntabwo umuntu afata wa mwanya munini ngo arajya kurindira ngo inyanya zifite igishishwa wakase zishya hashize umwanya munini ariko iyo waziseye cyangwa se wazirabye cyangwa se wakoresheje kera bakoreshaga pasuwari abantu birukanka bajya gutira pasuwari tuzi abantu bose bajya gukoresha pasuwari kuri uyu munsi ariko n'ubundi zirarape ni pasuwari zigezweho rero blender zaje zihindura amateka kuzoroshya ibibazo ngiye mbanzamo inyuma ni ukubera ko zitazizana twa tuntu tudushiririye utubuto tutadushirira ukabona bibaye bibi nanone niyo mpamvu mbanza ngashyiramo ku gishishwa cy'inyuma byamara gufata irangi nkabona guhindura nazubitse teka ryose ubanza igishishwa inyuma niyo mpamvu ntazihata ndazireka gutya nk'umunota umwe nibwo ndi buze kuza guhindura ari uko zagize gute zafashe irangi sinkunda kugaraguragaraguro ya ndazihorera kame nkati ibitunguru tungurusumu rero iyo utazirabye dore ibintu bikorohera urayikanda gutya kandi ukagatsindagira gutya ubundi warangiza ukabona gukata zagiye zifata irangi urabibona narinda nano ruhande nabo rwongere rushye neza gutya ubundi intoryi ziraba zihiye nazo nzireke ubundi umunota umwe ndagaruka mu kanya zihiye intoryi zahiye noneho icyo ngiye gukora ni ukuzarura zishyira ku ruhande hano nshaka kuzishwanyaguza mu byo kurya byanjye kubera ko mana zitekanye umunyu nshobora kunyanyagizaho akunyu nubwo ndibuze kuza kubirunga wabonye ko nta kirungo na kimwe nashizemo nzikaranga
n'impamvu nyangiza hakunyu kugira ngo kaba kari kwinjiramo ugende mu ndakaranga ibindi gakeye. Iyi ni poivro, poivro nabwo turayikatamo duto duto ngo twakase igitunguru cyacu. Ubundi ifi turayiteka nkuko duteka isosi bisanzwe. Ndabanzamo igitunguru. Dushyiramo tungurusumu twakase cyangwa twarashye cyangwa twasekuye uko ubishaka niko bigenza. Ubundi nimara gufatiranye ngo mbona gushyiramo biriya bintu. Kuko njyewe mbashaka tungurusumu ihumuremo neza, ibintu by'agatungurusumu kadahumura neza birabyaranani rwose. Niyo ngiye kurya tungurusumu ngo nyuma nk'ikinini nkayimira. Yagira mu mubiri kikorera ibyo ishaka gukora bindi bindi, ariko murabizi wa tungurusumu mbisi mukanwa hahumura nabi, kandi nta muntu bifuza guhumura nabi imbere y'abavandimwe, imbere y'abashuti be, imbere y'abagabo, imbere y'abagore banyu. Ugomba kubyitwararika rero. Dushiremo rero poivro, igikumwe cya kabiri cya poivro n'agasereri gakeya. Ubona ko ntabwo natetse amavuta menshi. Tuyikarange. Reka nshyiramo ya magi imwe twateganyije gushyiramo. Nkunda gushyiramo rero magi nkeya mu bitunguru bikiri mu mavuta, biryoha cyane kurusha. Nshyiramo magi, nshyiramo umunyu. Sigaye nteka umunyu ntukore, n'abandi batetse nawe mumbwira iwanyu mu rugo ye mutetse umunyu umuntu udakora. Sinzi ukuntu babigenje, niba basigaye badushyiramo n'ifu. Niba ari bwoko bw'umunyu ngura byaranyobeye. Aho bimeze gutya noneho natashyiramo inyanya. Ubu noneho urabona ukuntu ibitunguru bimeze byahiye, si ngombwa ngo bishirire kwa kundi ubona byashiriye cyane. Shyiramo inyanya, ubu rero ndahita mpfundikira ndeke nziha akanya zibiri inyanya zishye, mbone kugaruka nkubwira ibindi. Mu gihe inyanya ndimo ndaziteka ngo zishye, ngiye gukaranga ubunyobwa ku ruhande. Sinkunda none ubunyobwa bwa bunyobwa buhumura mu rubisi bisi, mfata ubunyobwa n'ubundi busekuye nkabaza nkabukarankaza kuza kubona gukora isosi. Ukuntu umuntu akaranga ubunyobwa ni isafuriya yumutse mumaze wenda bamwe murabizi, nta kintu na kimwe ushiramo, uragaragura gutya kugeza igihe wumvishije impumuro, kugeza igihe wumvisha bwa bunyobwa bwawe bwahumuye, nibwo ujya no kuburya ugasanga ufite iyindi guhe itandukanye na bwa bunyobwa batogosheje basutsemo nyine mu isosi. Ntabwo ubureka, iyo uburetse buhita bushirira, urakomeza ukagaragura ntabwo uruhuka, kandi uteka ku muriro uringaniye kugeza igihe ubonye ko bwa bunyobwa bwawe buhumuye. Niba rubona ryahindutse ugereranyije kubyitegereza neza usanga niba ryahindutse. Ubwo inyanya zimaze gushya tuba dushyiramo kimwe cya kabiri cya sosi tomate. Yaterwa n'ubwoko wahisemo gukoresha, dushyiremo na soy sauce gake cyane. Dushyiramo na black pepper gakeya, kuko ntabwo turi guteka musanze ibyo kurya byanjye njyenyine, nta wundi muntu turi busangire. Ajya avuga ngo ngo ubusambo murashye mu bibone uyu. Ibyo kurya byanjye njyenyine, uyu munsi ndi umwe muri uru rugo, niyo mpamvu usanzwe mbona turi benshi ukibaza ngo nuko yatetse ari wenyine, byagenze gute? Ndi umwe, kandi mfite umuryango mugari ariko uyu munsi bose basize. Noneho ubwo izi nyanya zahiye, ibirungo nabishizemo byose, nibwo njye kujya gushyiramo za ntoryi zanjye. Ka ntoryi nakaranze kare. Urabona ko intoryi noneho tuzigaragure nk'amasegonda angahe zifatemo bwa buryohe na bya birungo byose, ubundi tubone gushyiramo amazi. Dushyiremo amazi.
turashyiramo amazi aringaniye kuko ubunyobwa bukenera amazi menshi ariyo mpamvu ubona umuntu agomba gushyiramo amazi aringaniye kuko ubunyobwa buhita bufata kandi turaza gukenera no kuba biza kubira nk'iminota nk'itatu cyangwa hagati y'itatu n'itanu nibwo ifi iba ihiye kuko nankunda ngurinde ngo ishwanyagurike ifi se ko ntibashyira kumukisha mu minota mikeya nonda tambire kabibire nimara kubira niwo shyiramo ubunyobwa ifi irajyamo nyuma y'ibindi byose dushyiremo ubunyobwa tureke bubire ubundi mpite nshyiramo ifi ubwo rero ubunyobwa maze kubushyiramo bize nk'umunka munota umwe ngiye guhita nshyiramo ifi ubundi ntagaraguye kubera ko ubunyobwa buhita bushobora gushirira ubundi mpfundikire mbishyireke ku muriro mukeya ubundi tureke ifi yacu ishye biradufata hagati y'iminota itatu n'iminota itanu ifi irabihiye neza ndabona ifi yahiye ikisigaye ni ukwarura uyu munsi ngiye kurisha ubugari wayirisha akawunga wayirisha ibintu byose ushaka yaba ibirayi bitogosheje igitoki gitogosheje kirambuye yaba akawunga umuceri urumva ko ahantu hose byajya isosi ifashe ni ahantu itagenda ntabwo kwa uru risosi ndahita mpindura noneho mfate rushe mbega isosi isa neza mbega ubugari ngiye kurya bukaryoherera umugoroba ibyo kurya byahiye ibyo kurya byahiye ifi irasa neza mbega apeti birahumura neza reka nesitinga ngiye bo murabizi kure kwa ati kongo duhera ku bugari ubugari nicyo kintu cya mbere intoki zakarabye zirasa neza wawu ifi rero iyi fi ari mu bunyobwa nsinye irya gutya nkozamo gutya ubundi nkabona gutamira turyoherwe bon apeti koza mu isosi kugira ngo bwa buryohe buzemo ubundi dore ukuntu ifi yawe iba isa neza ushyiramo urutoryi ubundi muzabigerageze muzabikunda reka mbareke mbasezere nsigare nisanzura njya neza kuko ndabizi mwese muhita mutangira kunyanga ngo ndikurya njyenyine uyu munsi nanitekeye nta wundi muntu uhari nariye njyenyine bakunze kuko kuri Claire Mbabazi reka mbashimire ukuntu mukomeje kunshyigikira mu by'ukuri cyane iragenda ikora kubera mwebwe please kore subscribe niba uhageze niba kandi ari ikintu nenga ubona nkora nk'uko bidakwiye ndi hano ku bwanyu kandi twese tuba turi kwiga wambwira wajya muri comment ukanyandikira ukambwira ati ibi ngibi kera wabigenza gutya twese tuba dukeneye inama ikindi nanone niba wifuza ko nagutekera ikintu iki n'iki wanyandikira nawe ukambwira ngo kera dutekere iki murabizi ko ndahari ku bwanyu reka mbashimire ukuntu twabanye ubundi ndabakunda please ntukajye uhava nta kintu nsigiye yaba subscribe yaba like yaba comment byose ni iby'agaciro ubundi ndabakunda cyane mukomeze muryoherwe n'iyo mbagezaho bye bye